Yesu Kristo nashimwe inshuti z'umusaraba. Uyu ni umunsi wa 220 dusoma Bibiliya. Uyu munsi turasoma igitabo cy'umuhanuzi Maraki. Reka dusome mu izina rya Yesu. Maraki igice cya mbere. Urukundo Imana ikunda Isiraheli. Ijambo ry'Uwiteka yahanuriye Abisiraheli aritumye Maraki. Narabakunze niko Uwiteka avuga, nyamara murabaza muti wadukunze ute? Uwiteka ati, Esawu ntiyari mukuru wa Yakobo? Uwiteka ati, Esawu ntiyari mukuru wa Yakobo se? Ariko rero nakunze Yakobo. Esawu ndamwanga, imisozi ye nyihindura amatongo, gakondo ye nyiha imbwebwe zo mu kidaturwa. Naho Edomu aravuga ati, dukubiswe hasi ariko tuzagaruka twubake ahari amatongo. Uwiteka Nyiringabo aravuga ati, bazubaka ariko njye nzasenya, kandi abantu bazabita igihugu cyo gukiranirwa, kandi ubwoko Uwiteka ahora arakarira iteka ryose. N'amaso yanyu azabyirebera, namwe muvuge muti, Uwiteka ahimbazwe, birenze urugabano rwa Isiraheli. Ibyaha by'abatambyi b'Imana. Umwana yubaha se n'umugaragu akubaha shebuja. None niba ndi so, mwanyubashye mute? Cyangwa se niba ndi shobuja, igitinyiro cyanjye kirihe, mwa batambyi mwe basuzugura izina ryanjye? Niko Uwiteka Nyiringabo abaza. Nyamara murabaza muti, izina ryawe twarisuzuguye dute? Nuko mwatuye ibyo kurya bihumanye ku gicaniro cyanjye, maze mukabaza muti, twaguhumanishije iki? Mwavuze yuko ameza y'Uwiteka ari amanyagisuzuguriro, kandi iyo mutambye impumyi mugira ngo ntacyo bitwaye, niyo mutambye yicumbagira n'irwaye nabwo ngo ntacyo bitwaye. Mbese bene iyo wayitura shobuja, aho yagushima cyangwa yakwemera kukwakira? Niko Uwiteka Nyiringabo abaza. Noneho nimusaba Imana imbabazi, itubabarire, kuko ari mwe mu biduhesha. Aho hari uwo muri mwe yakwakira? Niko Uwiteka Nyiringabo abaza. Icyampa hakagira uwo muri mwe ukinga inzugi, mukarorera gucanira ku gicaniro cyanjye ubusa. Simbishimira na hato, niko Uwiteka Nyiringabo avuga, kandi sinzemera ituro muntuye. Uhereye aho izuba rirasira ukageza aho rirengera, izina ryanjye rirakomeye mu banyamahanga, kandi ahantu hose bosereza izina ryanjye imibavu bakantura amaturo aboneye, kuko izina ryanjye rikomeye mu banyamahanga. Niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Ariko mwebwe murarisuzugura, kuko muvuga muti, ameza y'Uwiteka arahumanye, kandi ibyo kurya byo kuri ayo meza ni ibinyagisuzuguriro. Kandi mujya muvuga muti, uyu murimo uraruhanya, ndetse murawinubira. Niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Kandi muzana icyo munyaze mu maboko n'igicumbagira n'ikirwaye, ayo niyo maturo muntura. Mbese ibyo muzana bene ibyo nabyakira? Niko Uwiteka abaza. Ariko havumwe uriganya, ufite isekurume mu mukumbi we akayihiga, yajya guhigura Uwiteka akamuhigura igifite inenge, kuko ndi umwami ukomeye, niko Uwiteka Nyiringabo avuga, kandi izina ryanjye ni irinyagitinyiro mu banyamahanga. Igitabo cy'umuhanuzi Maraki ibice 2. Bene Lewi baca mu isezerano Imana yasezeranye nabo. Nuko rero mwa batambyi mwe, iri tegeko nimwe nditegetse, nimwanga kumva mukanga kunyitaho, ntimuheshe izina ryanjye icyubahiro, nzabavuma wa muvumo, ndetse n'imigisha yanyu nzayivuma. Nako namaze kuyivuma, kuko mutitaye ku itegeko ryanjye. Niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Dore nzahana imbuto zanyu ari mwe mu binteye, kandi nzabasiga amayezi ku maso, n'ay'ibitambo byanyu muzayoranwa nayo. Ubwo nibwo muzamenya ko ari njye wategetse iri tegeko nkariboherereza, kugira ngo isezerano nasezeranye na Lewi ridakuka. Niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Isezerano nasezeranye nawe ryari ubugingo n'amahoro. Nabimuhereye kugira ngo anyubahe, maze aranyubaha ahindishwa umushyitsi n'izina ryanjye. Itegeko ry'ukuri ryabaga mu kanwa ke,
kandi mu minwa ye nta gukiranirwa kwahumvikanaga. Yagendanaga nanjye mu mahoro no mu byo gukiranuka, yahinduraga benshi bakareka ibyaha. Kuko akanwa k'umutambyi gakwiriye guhamya iby'ubwenge, kandi abantu bakwiriye kuba ari we bashakiraho amategeko, kuko ari we ntumwa y'Uwiteka Nyiringabo. Ariko mwebwe murateshutse, muyoba inzira, mwagushije benshi mu by'amategeko, mwishe isezerano rya Lewi, niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Nanjye nicyo gitumye mbahindura abanyagisuzuguriro, mugahinyurwa imbere y'abantu bose, kuko mutakomeje inzira zanjye, ahubwo mukarobanura ku butoni mu by'amategeko. Ibyaha by'abantu b'Imana n'ibyaha byo mu ngo. Mbese twese ntidusangiye Data? Imana yaturemye si imwe? Ni iki gituma umuntu wese ariganya mwene se, tukica isezerano rya ba sogokuruza? Yuda yarariganije, kandi bakoze ibizira muri Isiraheli n'i Yerusalemu. Yuda yacumuye ku buturo bwera Uwiteka akunda, kuko yarongoye umukobwa w'Imana y'inyamahanga. Ukora bene ibyo aruhamagara cyangwa uwitaba, Uwiteka azamuca mu mahema ya Yakobo, amucane n'utura Uwiteka Nyiringabo amaturo. Kandi hariho n'ibindi mukora, mutwikira igicaniro cy'Uwiteka amarira no kuboroga, mugasuhuza imitima, bigatuma atita ku maturo mutura, ntayakire anezerewe. Nyamara mukabaza muti, impamvu ni iki? Impamvu ni uko Uwiteka yabaye umugabo wo guhamya ibyawe n'iby'umugore wo mu busore bwawe wariganije, nubwo yari mugenzi wawe, akaba n'umugore mwasezeranye isezerano. Mbese ntiyaremye umwe, naho yari afite umwuka usagutse? Icyatumye arema umwe ni iki? Ni uko yashakaga urubyaro rwubaha Imana. Nuko rero murinde imitima yanyu, hatagira uriganya umugore wo mu busore bwe. Kuko nanga gusenda, niko Uwiteka Imana ya Isiraheli ivuga. Nanga n'umuntu utwikiriza urugomo umwambaro we, niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Nuko rero murinde imitima yanyu, mwe kuriganya. Mwaruhije Uwiteka n'amagambo yanyu. Nyamara murabaza muti, twamuruhije dute? Kuko muvuga yuko umuntu wese ukora ibyaha ari mwiza imbere y'Uwiteka. Kandi muti, arabanezererwa, cyangwa muti, Imana ica imanza iri he? Malaki ibice 3. Ibihanura kuza nk'integuza y'Uwiteka. Dore nzatuma integuza yanjye izambanziriza intunganyiriza inzira. Umwami mushaka azaduka mu rusengero rwe, kandi intumwa y'isezerano mwishimana dore iraje, niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Ninde uzabasha kwihangana ku munsi wo kuza kwe? Kandi ninde uzahagarara ubwo azaboneka? Kuko ameze nk'umuriro w'umucuzi n'isabune y'abameshi, kandi azicara nk'ucura ifeza, akayitunganya akayimaramo inkamba. Azatunganya abahungu ba Lewi, abacencure nk'uko bacencura izahabu n'ifeza, maze bazature Uwiteka amaturo bakiranutse. Maze amaturo y'i Buyuda n'i Yerusalemu azanezeza Uwiteka, kuko yamunezezaga mu minsi ya kera no mu myaka yashize. Kandi nzabegera nca urubanza, nzabanguka gushinja abarozi n'abasambanyi n'abarahira ibinyoma n'abima abakozi ibihembo byabo, bakarenganya abapfakazi n'imfubyi, bakagirira nabi umunyamahanga kandi ntibanyubahe, niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Kuko njyewe Uwiteka ntabwo mpinduka, nicyo gituma abahungu ba Yakobo mutamarwaho. Ibyaha by'abantu b'Imana bagira ubugugu ku by'Imana. Uhereye mu gihe bya ba sogokuruza banyu muhora muteshuka, mukareka amategeko yanjye ntimuyitondere. Nimungarukire nanjye ndabagarukira, niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Nyamara murabaza muti, tuzagaruka dute? Mbese umuntu yakwima Imana ibyayo? Ariko mwebwe mwarabinyimye. Nyamara murabaza muti, twakwimye iki? Mwanyimye imigabane ya 1/10 n'amaturo. Muvumwa wa muvumo, kuko ishyanga ryose uko mungana mwanyimye ibyanjye. Nimuzane imigabane ya 1/10 ishyitse, mubishyire mu bubiko, inzu yanjye ibemo ibyo kurya. Ngaho nimubingeragereshe, niko Uwiteka Nyiringabo avuga, murebe ko ntazabagomorera imigomero yo mu ijuru, nkabasukaho umugisha mukabura aho muwukwiza. Nzahana indyanyi nyibahora
ntizarimbura imyaka yo ku butaka bwanyu, kandi n'umuzabibu wanyu ntuzaragarika imbuto mu mirima igihe cyawo kitaragera, niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Kandi amahanga yose azabita abanyamahirwe, kuko muzaba igihugu kinezeza, niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Amagambo mwamvuze yari akomeye, niko Uwiteka avuga. Nyamara murabaza muti twakuvuze iki? Mwavuze yuko gukorera Imana ari nta mumaro, kandi muti byatumariye iki ubwo twitonderaga amategeko yayo tukagendera imbere y'Uwiteka Nyiringabo twambaye ibyo kwirabura. Noneho abibone nibo twita abanyamahirwe, ni koko abakora ibyaha barakomezwa, ndetse bagerageza Imana bagakizwa. Abantu b'Imana biringirwa. Maze abubahaga Uwiteka baraganiraga, Uwiteka agatega amatwi akumva, nuko igitabo kikandikirwa imbere ye cy'urwibutso rw'abubahaga Uwiteka bakita ku izina rye. Uwiteka Nyiringabo aravuga ati, bazaba abanjye umunsi nzakoreraho, bazaba amatungo yanjye bwite, nzabababarira nk'uko umuntu ababarira umwana we umukorera. Ubwo nibwo muzagaruka mukamenya gutandukanya abakiranutsi n'abanyabyaha, abakorera Imana n'abatayikorera. Umunsi w'Uwiteka. Dore hazaba umunsi utwika nk'itanura ry'umuriro, abibone bose n'inkozi z'ibibi bose bazaba ibishingwe, maze habe umunsi uzabatwika bashire, niko Uwiteka Nyiringabo avuga, ntuzabasigira umuzi cyangwa ishami. Ariko mwebweho abubaha izina ryanjye, izuba ryo gukiranuka rizabarasira rifite gukiza mu mababa yaryo, maze muzasohoka mukinagire nk'inyana zo mu kiraro, kandi muzaribatira abanyabyaha hasi, bazaba ivu munsi y'ibirenge byanyu ku munsi nzabikoreraho, niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Nimwibuke amategeko y'umugaragu wanjye Mose, ayo namutegekeye i Horebu, yari ay'Abisiraheli bose, yari amategeko ye n'amateka. Dore nzaboherereza umuhanuzi Eliya, umunsi w'Uwiteka ukomeye kandi uteye ubwoba utaragera. Uwo ni we uzasanganya imitima y'abana n'iya ba se, kugira ngo ntazaza kurimbuza isi umuvumo. Imana ibahe umugisha.